yanjye nayo ibanga ryanjye rihishe aho umwijima uva ushyira hasi undi ikirere mwirimbukira abaturage babuze jobu abanyeshuri barigaragura mu mwanda w'ibyaha abakuze batakaje icyizere bitangira niba bari bazi ikibi none amaso si uko bakuze icyo kirere icy'agaciro nicyo gitambo cy'amahoro uri mu bwati cy'abona n'igihugu abona uko ukomeje kugisatira ndabyibuka mvuka nkifuza kuba nabyibakirwa n'abari inyuma y'isi bakabimenya imurika gira iherezo urukundo rw'indwanyi imwe rugakora rukarenga ubwoba bwayo ibyaha nabyo birakomanga igicucu kijimye ntawabyarira mu nda y'undi umutima wabaye amabuye ntabyiseseme sinashatse kuba inyamaswa ni ukurwanya ikikurimo gato kakabura ubuhungiro ukagira icyizere umutimanama wawe mu miterere mu nyamaswa zahindurije ijisho intwari mu bitabo by'amateka rwazakare rwaze rutinze rwose ruzazarirwa usibye ko hari n'inyamaswa imbamo mbasha kuba nakontorora ndabizi inyenyeri imurikira umutimanama wanjye wambona ukabyisangamo ibyaba umugi nabyo bikiyongera buri uko bukeye n'uko bwije polisi ikajya mu kazi gasoza umwaka ingaruka z'umwana ibaze umubyeyi wakoze iki ayifigira mu mazi mu mavuta birahinduka bihakana n'iki kuriho mu kanya gato tugahindura ubuzima bwawe bwose ububwa akasonga yaburya niko kari kujishe nicira inzira kuko ntawandwanirira niyo mpamvu nagomba kubaho ndubitse umutwe mfata imyanzuro nkurikije amategeko agenga iyo mfatiwe hagati mu nyanja ndirimba buhoro buhoro nagera kuri korasi nkavugiriza nihisha hagati y'aho icyaha cyabereye kwihorera ikaba iryo ryohera yabaye ubutita kuko n'ubundi umubiri ntiwagira imitwe ibiri ijoro ryiza niriribuza kumbukara ibyo tubamo ni ukuba mu byago by'amabwiriza atagira santima tukumva ko ari ibisanzwe ntiyigeze abaheza n'amagufwa nta n'ibisigisigi by'umubiri ukuri no kubeshya biva ku rurimi hari byinshi tukakibona nk'inzozi wasoma ntuvuge wavuge muri we kuba byagutera kuba nagutera amayobera y'umuhamagaro w'ubukwe bwera igihe kirekire njye n'ibihe bitabarika bifungura amaso n'urukundo rw'ibanga rubera hagati mu nkone irwemeza icyaha ntirukureho igisebo wanera amabuye namaze igihe kirekire ndi njyenyine namenyere kwirwanaho imiyaga ndayibona ntibibere inyuma yayo nkabisensinga nyuma yo kubura mudu n'ibyumviro bikabura barahangayitse barakomeretse bazize icyorezo cyari mu isanduku y'ibintu bitangaje ntunyumve nabi ntabwoko ngira isura ya data nayo nzi n'ubuto bwanjye si